Kugira ngo mutaruhira aho mwagakwiriye kuruhukira. ADEPR yatuma abantu baruha kuko atari Kirisito. Amadini yatuma abantu baruha kuko si Kirisito. Ariko Yesu niwe buruhukiro. Icyama abantu bose bakabimenya ko ari we buruhukiro. Mugire aho mubarizwa, mugire aderese, ariko mumenye iyo ntambara narayirwanye, narizi ibyo kwizera, narabirinze abantu bandeba batanandeba, narabirinze muri geto ndabirinda, narizi ibyo kwizera. Haramubwira ngo Timoteyo we, ntukabivuge ku cyumweru ngo kuwa mbere bikunanire, utuma abayobozi b'itorero bakwirirwaho bagutekerezaho, ntuzatuma abantu bicara mu nama bakwigaho. Timoteyo, ntukababazwe n'abandi ngo ni beza, ngo nawe wigire uko ushaka, wishyireho iby'ubururu n'umutuku n'umukara, wirirwa wambaye ubusa i Kigali. Timoteyo mwana wanjye, wagiye ureka. Timoteyo iramubwira ngo kandi muri iyo nzira aho bazajya banyura bagasangamo intare, nzajya nzibakuriramo. Hari ibintu bitatureba bireba Imana. Hari ibintu bitatureba bireba Imana. Oh, nafashijwe. Hari ibintu bitakureba bireba Imana, ni sharije zayo, ni ibintu yavuze ngo ibi nzabyikorera ubwanjye, sinzatuma izina ryanjye ritukwa. Abagore zirabarya, abana zirabarya, abagabo zirabarya, abakobwa b'amataye zirabarya, zirabarya abafite diporome, inzoka zirabarya. Irakurya icyongereza ukakibagirwa. Nturabona umugabo inzoka yari abwira umugore ngo ntiyagurire amazi, akakubwira ati ibase ngiriya n'indobo ngiriya n'isabune ngiriya, nawe ufite amaboko wigira. Noneho abarokore batazi amakuru y'urugendo bahita bamanuka igisenya akifata selfie, ubwo yambaye agakabutura akagera hano. Yesu ashimwe cyane. Duhereze Imana icyubahiro, amaboko yacu tuyazamure nk'ibendera ryo kunesha. Haleluya! Imana ishimwe muri Kristo Yesu. Nitwa Joseline Mukatete, ndi umukobwa, ndi umukristo wo ku itorero rya Gatenga. Hanyuma ndanezerewe kuba imbere y'abera uyu munsi, itariki nziza, itariki 10 z'ukwezi kwa gatanu. Turashima Imana yaduteguye kugira ngo uyu munsi Imana iduhe kuvuga nk'uko yakavuze ihibereye. Nanjye nasenze, ndabizi ko namwe mwadusengeye kugira ngo tuvuge nk'uko Kristo yakavuze ahicaye. Haleluya! Hanyuma dushimiye Imana ibyo impano y'ubuzima iduhaye kubw'ubuntu bwayo muri Kristo. Dushimiye n'abayobozi b'itorero bakomeje gutanga umwanya ku bwa Kristo kugira ngo ducuruze itaranto yacu. Abayobozi b'itorero, Imana ibamugisha, kandi ubwo mushyigikira icyo Kristo yaduhaye namwe arabashyigikiye, nabo arabashyigikiye rwose. Hanyuma hari ijambo Yesu yampaye ko tuganira, ndifuza ko turisoma tukaza kurivugaho nk'uko umwuka abishaka ko tubivuga, hanyuma tugasenga. Igitabo cyo kubara, igitabo cya Mose cyitwa Kubara, igice cya 21, umurongo turasoma duhereye ku murongo wa 4. Kubara 21, umurongo wa 4. Kubara 21, umurongo wa 4. Kandi turashimira abigisha ba mbere batubanjirije. Hari igihe umuntu yigisha ukumva wamuha ibitekerezo, kumva washyiramo ibindi, ariko nahoze ntekereza ngo iyo aba bagabo umukwe mukuru iyo aza kumenya ahantu vino ari kunywa ahantu ivuye, akamenya ko bivuye muri kandagira ukarabe hanze, yari gukora agashya muri ririya teraniro. Ariko ubuntu bwa Yesu bwahishe amateka. Imana ihimbazwe. Ubuntu bwa Yesu hari ibintu bwatwikiriye burabirangiza bihuriramo. 4:21 Kubara haravuze ngo barahaguruka ku musozi Hori, Baca mu nzira ijya ku Nyanja Itukura ngo bakikire igihugu cya Edomu. Imitima y'abantu icogozwa cyane n'urwo rugendo. Abantu bavuga Imana na Mose nabi bati: "Mwadukuriye iki muri Egiputa mukatuzana gupfira mu butayu? Kandi nta mitsima tuhaboneye, akaba ari nta mazi, kandi tubihiwe n'iyi mitsima mibi." Uwiteka yohereza mu bantu inzoka z'ubusabwe butwika, zirabarya, abantu benshi bo mu Bisiraheli barapfa. Abantu basanga Mose baramubwira ati: "Twakoze icyaha kuko twavuze Uwiteka nawe nabi. Saba Uwiteka dukuremo izi nzoka." Mose arabasabira. Uwiteka abwira Mose ati: "Cura inzoka isa n'izo, uyimanike ku giti cy'ibendera, maze uwariwe n'inzoka wese nayireba arakira." Mose acura inzoka mu muringa, ayimanika ku giti cy'ibendera. Uwo inzoka yariye yareba iyo nzoka y'umuringa agakira. Amen. Luka 23, Ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Luka, igice cya 23, umurongo wa 39. 23, Luka, umurongo wa 39. Luka 23, umurongo wa 39, haravuze ngo: Umwe muri abo bagome babambwe aramutuka ati: "Si wowe Kirisito? Ngaho ikize natwe udukize." Ariko uwa kabiri amusubiza amucyaha ati: "No kubaha Imana ntuyubaha? Uri mu rubanza rumwe n'urwe. Twebweho duhowe ukuri, tukaba twituwe ibihwanye n'ibyo twakoze, ariko uyu nta kibi yakoze." Nuko abwira Yesu ati: "Mwami, uzanyibuke ubwo uzazira mu bwami bwawe." Aramusubiza ati: "Ndakubwiza ukuri yuko uyu munsi turi bubane muri paradizo." Amen. Dusome rwandiko Paul yandikiye Abagalatiya, igice cya 2, umurongo wa 20, n'ijambo ab'itorero bazi cyane. Rwandiko Paul yandikiye Abigalatiya cyangwa Abagalatiya, igice cya 2, umurongo wa 20. Hanyuma abacuranzi begereye inanga n'ingoma, ndirimbira Imana, murabizi ko mbikunda. 2:20, Abagalatiya, haravuze ngo: "Nabambanywe na Kirisito, ariko ndiho, nyamara sinjye uriho, ahubwo ni Kirisito uriho muri jye. Ibyo nkora byose nkiriho mu mubiri mbikoreshwa no kwizera Umwana w'Imana wankunze akanyitangira. Simpindura ubusa ubuntu bw'Imana, kuko niba gukiranuka kuzanwa n'amategeko, Kirisito aba yarapfiriye ubusa." Amen. Ku musozi witwa Gorogota hicirwaga abagome, Mwami Yesu niho bamujyanye kubera ibyaha byacu. Ku musozi witwa Gorogota hicirwaga abagome, Babicaga urupfu rw'ibivume, babicaga urupfu rw'ibivume, bamanitswe ku giti. Mwami Yesu niho bakujyanye, bakwica urupfu rubi, byatumye n'Imana imuzinukwa kubera ibyaha byacu. Uyu musaraba wikoreye ni umesha agakiza, nubwo abantu bose bakureka, yewe sinzawuvaho. Tugumane Mwami, haleluya, Mwami tugumane. Wakoze byose ku musaraba, oh, tugumane Mwami, haleluya, Mwami tugumane. Haleluya. Haleluya. Ndashaka ko tuganira ku ijambo Imana yampaye rivuga ngo: "Kuki Uruhiye aho wagakwiye kuruhukira? Kubera iki uruhiye? Kuki wuzuye umuruho kandi uri munsi cyangwa uri bugufi bw'ahantu wari ukwiriye kuruhukira? Twese amen, twese haleluya. Umuntu aruhuka ryari? Umuntu aruhuka mu gihe yumva afite ikintu yikoreye gishobora kuba kigaragara n'amaso y'umubiri, ari umutwaro umuremereye yikoreye, cyangwa se arushye mu mutima. Hanyuma ntabwo ndibuze kuvuga imvune z'inyuma, ahubwo ndavuga imvune zo mu mutima abantu bagendana bibateye umuruho kandi baramenye Yesu uruhura. Haleluya! Bari munsi y'igiti Yesu yabambweho, kumureba gusa byonyine bigatuma umutima uruhuka. Kubera iki abantu baruhiye mu idini? Kuki abantu baruhiye mu matorero atandukanye bafite imvune mu mitima kandi barigishijwe, barabatijwe, barya igaburo ryera, bambaye birebire, batega ibitambaro nk'uku kwa Joseline, baba mu makorari, bambara birebire, bikwiza, ariko bagendana imvune zo mu mitima? Kuki abantu baruhiye aho bagakwiriye kuruhukira? Twese amen. Hari ibyo Yesu yampishuriye bitumye abantu baruha, bagendana umuruho utaboneka. Hanyuma ndaza kubibabwira nk'uko Umwuka yabimpaye. Tuze gusenga, tubwire Yesu ngo: "Yesu, duhe kuruhuka." Imana iduhe kuruhuka. Umwanditsi w'Abaheburayo igice cya 4 yaranditse, avuga ijambo rikomeye. Yaravuze ngo: "Nuko rero ubwo isezerano ryo kwinjira muri ubwo buruhukiro bwayo ririho, ngo dutinye kugira ngo hatagira uwo muri mwe wasa nkaho atarishyikira." Uyu mwanditsi yavugaga Yesu ko ari we buruhukiro. Aravuga ngo: "Kuko natwe twabwiwe ubutumwa bwiza nka ba bandi, ngo nyamara ijambo bumvise ntibaryakiriye ngo ribagirire umumaro, ngo kuko abaryumvise bataryakiranye umutima wizera." Ikibazo ntaho kiri. Ikibazo si inyigisho, ikibazo si ijambo ry'Imana, ikibazo si ubuhanuzi, ahubwo imitima yakira ubu buruhukiro n'irwaye, ni imitima itizera. Murongo wa 3 aravuze ngo: "Noneho twebwe ubwo twizeye kwinjira muri ubwo buruhukiro, ubwo yavuze iti: 'Narahiye umujinya wanjye, ntibazinjira mu buruhukiro bwanjye,' aribwo Imana yaruhutse irangije imirimo yayo imaze kurema isi. Kuko hariho ibyo yavuze urya munsi wa karindwi iti: 'Imana yaruhutse imirimo yayo yose ku munsi wa karindwi.' Kandi nanone: 'Ntibazinjira muri ubwo buruhukiro bwanjye.'" Umuntu utizera ntashobora kwinjira muri Kirisito, niwe buruhukiro. Ikibazo, abantu baturanye na Yesu ariko batari muri we. Amen, haleluya. Torero, muri kunyumva? Abantu benshi ni abaturanyi ba Kirisito ariko ntibinjiye muri we, niyo mpamvu barushye. Bakunda kumuririmba. Umuntu umwe yatubwiye ijambo rikomeye ejo bundi, aratubwira ngo abarokore ntibakibeshya ku mafaranga, ntibakibeshya ku biryo, ntibakibeshya ku myenda, ngo basigaye babeshyera mu ndirimbo, bavuga ibintu badasa nabyo, baririmba ibintu badasa nabyo, basenga mu magambo badasa nayo, bagenda n'umuruha. Barigishijwe, bajya ku misozi gusenga, bahuye n'abahanuzi, ariko bahorana imiruho kuko baba hafi y'aho Yesu ari ariko ntibinjiye muri Yesu ngo bakire.